kimuno umukire cyacu njye uri twakuri nka Yohana Yohana muri nyabiho umurenge wa Rambura muri kisa witora ni ugarika abenshi ubu wakomotse iyo baranzi njye nawe mugiye ko ni mu badivanete na hano umugorozi nabaye umukuru w'itorero igihe kirekire ariko ikinegeje cyane nuko icyari cyarambabaje umutima wanje uruhutse buriya uriya muvyeyi aguma hari byinshi yavuze ubugorozi bukiza burana bwakiriye muri 1999 mu kwezi kwa 11 igiterane igihe cyaberaga mu gasiza uriya muzungu ari kutubwiriza nari mpari abacengezi bari kugenda noneho koko ukuri twabwirijwe icyo gihe nagiye kubona mbona muri iyi minsi kuri vanga nawe bitewe n'uko urabona umukuru w'itorero nta bushobozi afite uretse kwirarira ahubwo icyambabaza kimwe cyakubasaba nawe niba koko ari imana yo mu ijuru ibayoboye kugira ngo mutongere kutuvangira kuko baba batuvangira lela kuko iteka ryose abakuru nibo bica ibintu intumwa nirije urabona intumwa nizo ziyobora iyo ari kuvuga ngo abakuru b'amatorero ngo aragiye ko ni ibyitiriwe ubwo rero icyo nasabaga icyo nshimiye imana ni uko mbohotse mu mutima wanjye ibyari byaranzitse bisa nk'aho kuvuga ngo itorero riyoborwa rya nk'uko uyu mugenzi wacu yabyigishije akabizamuka kwari nko gusubira mu byo nari nsanzwe nzi ariko iteka ryose byaratsibanganijwe nibyo nabonaga ubwo rero kuba byongeye guhembuka nshimye imana niho mvuze n'umutima wanjye urabohoye icyo mbasaba rero namwe mw'abantu mwe niba mushaka kuzajya mwe namwe mwirinde kuko burona igwa hamwe igwa kushaka icyubahiro n'amafaranga namwe mubyirinde ahasigaye icyo munashimira imana mudusabire twese dusabirane mu izina ry'iyo amena.